Gasaro, nizikaye nanjye nshushanya. Papa ntiyaguhaye iyawe, wayishyize he? None se ko nayibuze? Oya Hirwa, ndekera ikaye. Hirwa, reba ukuntu nciriye urupapuro, uri umwana mubi. Nta nubwo nzongera gukinana nawe. Abana, bite ko muri gushwana? Ntago umunsi ko gushwana ari umuco mubi? Si Hirwa se unciriye ikaye mama. Hirwa, nibyo? Ucikaye mushiki wawe? Rata mama, ntago nabishakaga. Nashakaga gusiga amabara gusa, noneho Gasaro yanga kuniza ikaye ye. Hirwa, Karame. iyo umuntu adashaka kugutiza ikintu cye, si byiza kukimwaka ku ngufu. Urumva? Yego. Iyo umuntu akoreye undi amakosa bigenza ate? Amusaba imbabazi. Aha, ngasaba Gasaro imbabazi rero. Gasaro, mbabarira, sinzongera kugucira ikaye, sibyo? Ngaho ndakubabariye, ariko ntuzongere. Murakoze kwiyunga, muri abana beza. Hirwa, wowe ndaje nkuzanira ikaye yawe. Yego. Urakoze mama. Yego, ngani mushushanye musige n'amabara mwitonze kandi nimwongere gushwana. Yego mama. Aha, reka noneho nsiga amabara. Hirwa, wowe ntabwo uzi gusiga amabara. Zana nkwigisha uko babikora. Ndanze, nanjye ndabizi gusiga amabara we. Reka nkwihorere nisigira amabara mu nzu yanjye. Yewe, mbega ukuntu wasize amabara nabi, kandi nakubwiye ngo nkwigishe urabyanga. Ngaho noneho nyigisha nta kibazo. Banza wongere ushushanye iyindi modoka, maze nkwereke uko babigenza. Hirwa, iyo usiga amabara mu gishushanyo, uyasiga witonze gake gake, ukirinda ko amabara ajya inyuma y'igishushanyo. Gasaro, reba ukuntu nsize amabara neza. Uyasize neza cyane Hirwa. Gasaro, njyewe igishushanyo cyanjye ngiye kugikata. Uragikatisha iki se Hirwa? Ndagikatisha intoki. Nukatisha igishushanyo cyawe intoki, uragikata nabi. None se ko nshaka gukata igishushanyo cyanjye, ndabigenza gute? Bakame! Byanyu abana. Ni byiza. Bakame, wamfashije gukata kino gishushanyo? Nta kibazo nagufasha.
nanjye uramfasha gukata igishushanyo cyanjye. cyane nta kibazo nawe ndagufasha. Yo! Mwayibonye imikasi? Yego. Kugira ngo mukate ibishushanyo byanyu neza rero, iyi niyo tugiye gukoresha. Murakata urupapuro mugendeye ku musozo w'igishushanyo. kubera iki se? kubera iki? Kubera ko nimurenga umusozo w'igishushanyo, igishushanyo kiraba gipfuye kitakiba nabi. Bakame, noneho tugiye gukata ibishushanyo byacu neza tukwemeze. Yego Hirwa, ngaho rero nimunyemeze ndebe. Abana muri abambere ibishushanyo byanyu biranyemeje. Mbega kuru mwabikase neza we. Urakoze kutwereka uko bakata ibishushanyo Bakame. Bakame, ibi bishushanyo bisa biba byiza cyane. Ahubwo se Hirwa, Karame, waretse ibi bishushanyo tukabimanika mu cyumba cyacu? imisumari yo kubimanikisha se turayikura hehe? Hirwa, si byiza kumanikisha imisumari. Kubera iki se? Urabona imisumari itobora inzu ikayangiza. Ahubwo aho gukoresha imisumari, muzi icyo tugiye gukoresha? Oya. Ubujene. Bakame, ubujeni babumanikisha gute? Ntimugire ikibazo ndabereka uko bamanikisha ubujeni. Yego. Bakame, njyewe igishushanyo cyanjye ndaza kukimanika imbere y'igitanda cyanjye. Nanjye ndashaka kukimanika imbere y'igitanda cyanjye. Nta kibazo, buri wese amanika igishushanyo cy'aho ashaka, sibyo? Yego. Ngaho mwubike impapuro zanyu. Mwamaze kuzubika? Yego. Noneho ikigezweho ni ugusiga ubujeni inyuma y'impapuro. Yego. Musige mwitonze mwirinda kubukoramo. Gutya. Gutyo. Ubu aho tugeze noneho buri wese agiye guterura igishushanyo cye neza atuje, acyomeke aho ashaka. Yego. Yewe! Abana, ibishushanyo byanyu birasa neza. Byavuyemo imitako myiza cyane. Urakoze cyane Bakame. Turaza kubyereka papa na mama barebe ukuntu tuzi gushushanya. Mubabwire ko muri n'abana beza rwose. Yego.